Yes, reka twongere twasuze kandi tubifurize umugoroba mwiza tugarutse mu makuru akomeye cyane amakuru agendera politiki diplomasi ndetse n'umutekano. Atuye kuba turebera hamwe byinshi bigiye bitandukanye byiriwe muri axes zitandukanye axes za Kanyabayonga haraza muhongozi haje kuba haba ikintu cyitwa imiripo kwaje kwafatirwa amateka nyinshi cyane rwose cyangwa se matekwa nk'uko benshi bakubyita cyangwa se nk'uko bavuga mu zindi ndimi. Ubwo tujye kuba tubirebera hamwe gatanuka kandi turebe uko umutwe vuta waje kuba witwara ku rugamba adereko n'undi waje kuba ufata intwaro rwose intwaro zihambaye. Atuye kuba turebera hamwe byinshi bitandukanye mwibuke ko nubundi uyu musore haje kuba ihaba ikintu cyitwa imiripoko idasanzwe imiripo iri ku rwego rwo hejuru rwose baje kuba baturikana cyangwa se baturika umutwe mu vetara rwose ara ntambikino rufite wari kuraga ikintu cyitwa ibombe rigaturitsa batanu bwana Corvis ndakwaki wari wabamaze rwose wabacucumuriragamo ibintu byanya mugigima ni nyamugigima ukaba wa mugabo we rwose ikintu cyagaragaye umbere utubere umbere nk'umuvandimwe jene ngo nyamugigima nyamugigima bamwe karuruntu ruremereye rufite imbaraga nago yabyoroshye ari ya rwose reka tukubite tubangura turebe hamwe byinshi bitandukanye tugiye kuba tugarukaho wabonye ko ingabo za Sadec cyangwa se uriya mugabo waje uyoboye ubutumwa bwa Samidiarase bamwita Diakopu uyu mugabo bamwita umuntu wa Bis Diakopu rwose uyu mugabo yaje kwagirana ibiganiro cyangwa se inama yihariyewe na Fdrl byo tugiye kuba tubirebera hamwe ese inama yigiwe miki adore ko nubundi ngo bahawe misiyo idasanzwe amakuru mfite cyangwa se amakuru adasanzwe mfite inkora ku mboni zacu zirara ku butaka bwa Congo yaje kuba ambwira ati hari abasirikare bakoze inama ikomeye cyane n'uyu mugabo ngo ni Diakopu rwose waje uhagarariye izi ngabo cyangwa se komanda wa Sadec waje uhagarariye ubutumwa bwa Samidrc yaje kongo bagirana inama muri Serena Hotel yari hariya muri ara muri burasazwa bwa Congo ari byo tujye kwa turi hamwe nagara mu Rwanda nagara mu Rwanda mwabantu mwe ubwo rero tuze kwa tubire bamwe tubabwira ati se ibyigiyemo ni iki ko bahawe misiyo idasanzwe iki ni kiraka ngo gikomeye cyane FD yongiye kubona cyangwa se uwitwa General Omega ngagisamira hejuru avuga ati ngagiye gukora operation idasanzwe ariko ikibazo iyo operation agiye gukora cyangwa se iyo misiyo yahawe irimo kuhangana n'ingabo za M23 ese arangara cyane usanzwe ko basanzwe bahangana ubwo bari koko inde misiyo yica yashinye sheke rwose tuze kwabwira isheke yaje kwasinya ngo se iteye ite ubwo rero tujye no kwabwira kuri abasirikare bafashwe n'umutwe bafashwe n'umutwe wa Vetra nabo bakomeje kwimurwa mwabyumvise guhera mu gitondo ariko no kuri mugoro hari abandi bimuwe ndetse ikindi nuko hari muri access zongiye gufatirwamo abandi basirikare benshi cyane none bo ku ruhande rw'ingabo za Marawi Rosaros Chakweru uyu mugabo rwose ugira izina risekeje cyane rwose kugeza kuri ngubu uyu Chakweru uyu mugabo w'igihugu cya Marawi yaje ko aravuga ati rwose ngiye ibintu bimaze kundenga bimaze kujya kuri rwego ibintu bya mucanze yatokombye yacumbye yaba kuye yose ko ibindi bihugu byanze kubohereza bibaye iki ubundi biragoye kugira ngo biragoye nose arabakurayo arya ati none kuba ko bashobora kumwirukanisha wabonye ko ibihugu byose byohereje abasirikare ku rugamba byaramanuye ibihugu byabo n'imbere mu gihugu cyabo wabonye ko South Africa ngirashaka kumanura abandi basaga 2019 no mu gihugu cy'umuriro ahubwo bari kumwatsaho isigiye yabemereye hashize amezi kuki atabohereza babuze indege reka ntabwo babuze indege arareba bari gupfa noneho abaturage ndetse n'amashyaka atavuga rumwe amwotsa igitutu rero kohereza abandi no kwishyira mu mazabira uko bazagenda batsindwa nawe nikajya mu mazabira imibare yo kuri mugorana none bongeye kwimura hari muri access za Rwindi ntago abantu bari babizi cyangwa se hari muri Rwindi ntago barazi ko nubundi umutwe mvitora nawo wasize ikitwa matekwa abaragiye ubahambira abasirikare ba Blackwater ndetse n'abasirikare ba Wagner group tugiye kubabwira imibare hari rwose nta mwushaka kuza gutungurwa kuko ni imibare myinshi cyane ni imibare myinshi igaragaza ko nubundi umutwe mvitora ubwo gutimbura umwanzi uri gutsinzunyura cyangwa se uri gukubita uri kwica utanzitse uri gusitanditse nta mikino hari ya rwose bafite wa mugabo ngo kumuriro watse nubundi hagati ya RDC ndetse n'ukuriye kiriziya gatolika nyuma yo kuvuga ko rwose ashyigikiye ihuriro rya Alliance Fleuve Congo ubu ngubu rurambikanye hagati ye n'ubuyobozi bwa Congo amaye ariko se ubutegetsi bw'i Congo bwo bumeze butareka abantu mudusuze rwose natwe turabasuje kandi twa twifuje no kuba twa twibagiye no kubasuza twibagiye kubasuza reka tubatashye cyangwa se ariko harara abatarama benshi ara bari muri Canada durose arambwira ariko ngukubera icyo nyibagirwa hari witwa David arambwira ariko njenge no ntago nzongera gute ntago nzongera kukwandikira avuga ati rwose avuga ati buri munsi ndakwandikira
ariko ntago unyisuza mu kiganiro akugwete rwose mujye munera yamba hano muri Canada bamwita David tumute yamba byumve rwose ari hose n'abandi benshi batandukanye bano ba Imacre bano hari muri Uganda abano ba bano ba Todori bose turabasuje rwose tuyifuje kugira ibi byiza ariko suhuza n'ubundi inshuti yangi iri hari mu Swiss kugira aba diaspora gusa babasigaye bango ahubwo barankura diaspora anye nisuriza b'imbere mu gihugu batagira ijya kurishera kuro ahantu bakomoka mu ntara zose zigize iki gihugu mwese tubateye yambo tuba tubabona bakabaka ba master koko kandi benshi tubona muri groupe babadamu bose bajya batanga ibitekerezo mwese turabasuje ariko hari n'undi mu mama rwose bitse mukesha imana uherere hari muri leta zunze umwe za America gusuza ni wabava muri America dukubite tubangura twiruke cyane ariko bose bumve ko tubasurije muri rusange bwo ngo tubahe ikaze tugarutse rero mu makuru adasanzwe atuye kuba turebera hamwe iyi nama ese Sadec igamije iki iyi misiyo bahereje uwitwa General Omega wa Fdrl imeze ite ese aya mafaranga bamuhaye ari buze kuyakorera ajye guhangana n'umutwe wa Fdrl dore ko misiyo bamuhaye ngari kujya gutorokesha ingabo zirimo hariya zafashwe ariko noneho mwabantu mwe mpiri zacakiwe ayo mugabo se nawe arabari guhe uzacakiwe kandi no mutwe mu Fdrl kubundabunda ibirindiro byiwe babimukuyemo ibyejo ejo bundi ibya mbere bya rwindi barabimwambuye biriya birindiro byari biri aho bita kirubu barabimwambuye kirumbu eh kirumbu eh muri santra kirumbu ara rwose bari bafatanije na F na Wazarendo ariko Wazarendo mwemuza kandi kana Wazarendo abaturage barimo bari bo cisekedi yashingishe cyangwa se baracitse kedi yabwiye ati muze mushinga uyu mutwe ni bake ahubwira ni Fdrl ndetse n'abandi babyariye yo ba Fdrl burubyiruko ba Fdrl b'insoresore zinakoreka baragiye bashinga uriya mutwe ubwira izi nini ramwe karabutaka bantu bitonde baravuga ngo n'ubundi ngo irondo ryivanze n'ibisambo byari ivanze none nanjye ndeba uburyo bakora mu bwicanyi nkabona neza ni fotokopi y'iby'izinterahamwe zasize zikoze mu Rwanda none ubwo nanjye nibazaga uburyo bari abantu ni bamwe aya makuru rwose ndayafite gatanu ku kandi amakuru merezwa n'iki n'imboni zacu zikubutaga bwako yakiraga ngo ajijishe yerekane ko adakorana na Fdrl none abahindurira izina abite wazari naho nubundi bikorwa bakora subona bitaniye n'ibyabaye Fdrl nubundi naho bitaniye fotokopi none se icyo warugarutseho cy'iyi nama wa mugabo we je ubundi cisekedi nawe ko yagiranye nabi inama ariko sizi inama za buri munsi bahoramo abantu bake muri comment batubwire izi nama mubona zigera kuki reka mazena kubaza ubundi izi inama ibanga ryo gukururira ryo gushukashuka abayobozi ibanga nuko bari muri araba GP barinda uwitwa Tshisekedi reka nk'ibiri nakabanga ibintu abantu benshi batari bazi Fdrl benshi barinze Tshisekedi naba Fdrl barabaje kubona harya ntibigeze Fdrl gutozaho gato ku ngabo z'uburundira barazitoje aba bagabo abantu bafite imiti gute abantu batsindwa reka mbaze ngusobanure neza batsindwa batoza abandi gute nabo badatsinda reka mbaze ngusobanure neza rero impamvu nari mvuze ko ara buze no mundi mu ngabo zirinda uyu Tshisekedi cyangwa se Fatibeto uyu mugabo abarimo benshi bamurinda ni Fdrl urabizi neza bavuze ati bagiye kwirukana Fdrl cyangwa se bagiye kwishyira mu myanya nyuma barimo begere Tshisekedi kumuhirika n'ibintu bigize bite byoroshye barumva ba Fdrl bakayita fata ubutegetsi arabatiritinga weri kugira ngo urumva ariko mu bangahe bafata ubutegetsi arabaye ariko se abantu badukurikiye batanga ubutegetsi Omega ntaho urabundabunda nawe yishasha uri bwa mubone yaje ku rugamba nawe nk'uko makenga tumubona yifatiyemo makenga muramubona imbere ku mirongo y'imbere ku rugamba urumva uyu Omega ko ntajya mubona abari hehe ahubwo uyu mugabo ashobora kuba rwose afite umupfumu muragurira agakomeza shukashuka aba bayobozi kuko nta gace ndumva uvuze Tshisekedi se ndi kuvuga uyu Omega Omega naka afite none se naka gace yambuye intare za sarambwe bavuge ngo uyu muntu arashoboye ntako none se kuki bakomeza kumwizera ariko ku rugamba ni urwana yohereza ingabo ze kurwana ni utoza Wazarendo Wazarendo si rwana se ni Rwanda se igacyura iki niyo nacyo yacyura ari imirambo ariko ikiza ibagabanyije abasirikare ba Fardc urupfu babibyico ni nk'imitaka
niba komeze nyine aho bazabumarira nubundi he bizako bameze nk'ubushwiriri yo muri kwirukira rumwe nk'ubushwiriri uyu munsi buri pura umunsi bwagize amahirwe muri goma ntibwari buhari reka tuba dutanga update ubundi twite tumanuka tubabwira nibi ngibi tubigarukeho ano muri mu gace ka muhongozi baje ko awazarendo wazarendo ya marutse nk'ibitero wabumeze nk'ubushwiriri nibwo nk'ubushwiriri ubumve ko bamunyanyagi ubundagaye bwose cyari bumanuka bwiruka ni bugufi mwabantu bwose buragiye bavugenda ukagira ngo buri mu byatsi babwicaye n'ubwo ara Viet Congo bwa n'ubwo Congo bwa bujama bwo muri Viet ariko mbere ko tuvuga kuri iyi mirwano yo muri muhongozi ikintu babagabo bari bameze nk'ubushwiriri reka mbaze babwire ko hari umugabo hari umuntu watanye igitekerezo ariko se uyu muntu ndera reka nze mwiyuke neza ariko nibuke izina rya araza kwiyumva yaze kuvuga ati rero M23 inama twayigira ahubwo urumva arimo arabwira abakunzi ba M23 no muri izi nkuru nibo bazigenewe gatanu kandi nibo bazigenewe rwose yaje kuba babwira ati aravuga ati yaje kuba atanye igitekerezo aravuga ati muribuka intambara yabaye bita Gering the 6th jour inambara y'iminsi itandatu iyo operasiyo mu matekwa yose y'isi irigwa hari muri leta zimwe za Amerika baricara bakiga barabasha nari bumva ngo bararenze muri Amerika baricara bagafata ikaramu bakiga Israel irabigisha iyi rero iyo operasiyo yakozwe ite uyu mugabo rero ikintu yashaka gusobanura wenda mbere yuko mvuga kuri iyo operasiyo abantu batayizi inambara y'iminsi itandatu bara Israel ifite ubutasi bwa Mossad burenze ku isi yo nyambe irakazirakaze ariko si byo gusa n'igisirikare cyabo kirarenze nigeze kumva niyo yazanye ibintu byo gukoresha amasazi muri mu kuneka ikagiye hambiraho utuntu tw'utukamera dutoya noneho akazamo imbere mu gihugu nyine akaba akayajyana nko mu ndege bagera hafi no mupaka bakarekura inuma gutyo akagenda afata ahanyu zose asigara amashusho none urabiza amasazi nta iminsi myinshi no uyu mugabo ikintu ashaka gusobanura ariko nguciye mu ijambo hari wari utarasoza nakubwaga uburyo bafite ubutasi bukomeye wenda tuhita tusubira aho ngaho bageze aho ngubu noneho sisiteme ngo bakoreshe bahimbye umubu karemano noneho udapfa bambika udukamera noneho ukagenda bakakohereza kakajya kagucaho kagira ni umubu usanzwe urumva ko bakomeye cyane musadiri hejuru cyane rero niyo operasiyo umugabo yashaka guhuza nahise mbyumva neza nk'umuntu muri usanzwe uzi iby'intambara cyangwa se amaze igihe muri ibi bintu mpita mbyumva neza cyane yarimo aravuga ati rero M23 ni irase izi ndege zirara ku kibuga cy'indege cya Goma mbere yuko bazihagurutsa kuko nibahagurutsa siko 25 ikavara Romania bagiye kuzicyaza hariyo bagiye gushyiramo bamanuye ebyiri bamanuye n'izindi za kira kideye cya Antonov ndetse na cya helikopta rwo ku rwego rwo hejuru baragiye ngo kubicyaza ubumenyi si ubwo nabwo barabutyajije cyaba cyajije ibikoresho gusa ariko hari umucancu wa Blackwater ndetse na Wagner Group Wagner Group ku kintu cya 25 bari hejuru bazihanuye bamaze igihe kingana cyari bamaze igihe kinini ariko none se zirazwe zagiye kongera gucurwa cyangwa gusanwa zahanuwe badahari wenda Blackwater yo nabyemera ntiyari hari ibi bintu ubyitondere ibi bintu byitondere ubundi bari bahari abawagina cishijemo agakubo reka twumvika Sadec cishijemo agakubo wenda ubu abo natinya n'aba Blackwater kuko za mbere zisenwa cyangwa zihanurwa ntibari bahari wenda twavuga ngo nibo bazazikoresha ariko wibuke ko sukoye 25 abangaba baturuka mu Burusiya hano na za Romania bano bazi gukoresha sukoye 25 cyane amasuko yuzi ko araya barusiya cyane bazi hanuye rero bari kugira ngo zijye gusubirwa gusa ntibari bahari n'umwaka umwundi zira drone zamanu aha bari mwaka yaho umwaka uri ngo mugeri wisazume n'inkoro aka ngo yinyenda iri bupfe n'ibiti biranyerera n'ibiti biranyerera ubu ngo rero icyo kintu warukomojeho ntabwo twategereza ngo zize ku rugamba ahubwo icyo gitekerezo ni inyamibwa bazishwanyaguze mbere y'uko nibyo nari ndimo babwira uyu mugabo yari arimo avuga ati iyi ntambara y'iminsi itandatu Israel yakoze ikarusira ubundi ibintu yashaka gusobanura nibyo nari ndimo babwira M23 hari indege hari muri Goma ku kibuga cy'indege cya Goma zishaka kuzahaguruka no muri zijya kubarasa mu bice bitandukanye uyu mugabo rero yari kuvuga ati ahubwo M23 muyibwira ati barimo baradukurikira nabo barabyumva muyibwira igende irasa hakiri kare batarahagurutsa kuko ntibagurutsa biraza kuba nabi biraza gukomera rero ahita avuga ati mwibuke intambara ya Gerde 6 jours intambara y'iminsi itandatu
Israel yakoze Israel yari yakoze ubutasi imbere mu Mossad biriya bihugu byabaraho byose byari byaremeranyije yuko izi ndege ubundi no naho ngaho mu Misiri ara Egypt mu Misiri niho bari barakusanyije biriya bihugu byose by'ubwarabu ndemo baragira igisirikare utakina ku rwego rwo hejuru nibyo niko sobanura noneho baragiye baravuga ati baremeranya baravuga ati mwemwegere Israel nimwe namwe haba ahantu heza kuba aho kuzana indege zacu zose tukaziruzanga tukarasa Israel kuko Israel baravuga ati bura nubwoko badashaka nubundi bano ba Islam noneho ikubitiyeho ngo bira bintu babasebya ngo Egypt ngo kwa farao ngo bashiriye ngo mu butayu ngo mu nyanja itukura abarabu birabarya noneho nibyo ngivyo bashakaga urumva baravuga ati rero reka izi ndege zacu tuzihurize zinambara tuzihurize hano mu Misiri tuzarase duhagurukije indege yanga tuhite twerekeza hariya Israel tuhite tuyirimbura tuyikure ku butaka Israel yari yamenye kera batabizi Mossad iri ku rwego rwo hejuru noneho mu gihe cyo kuzihagurutsa Israel yari yaramaze gutegura igitwaro cyose umva indege ya mbere arahinze ntabwo zageze kuri metero ya kabiri zikizamuka zose hasi zitazijya ku kibuga aho ngaho mu Misiri hariya mu Misiri ku kibuga cy'indege bigenze bite bagira ngo bakubiswe n'inkuba so kumanura izindi zijya hasi mu Misiri aratum bira bigo byose by'ubwarabu urabona ko ari byinshi byose bahise bapfukama za Iran za Iraq za he ibyo byose byamanuye indege z'inambara baziruje hariya mu Misiri aho zigiye guhagurukira zabaje zivuga ati zakije moteri zose zijya hasi barika baravuga ati ibi ni ibiki bitubayeho ni biki bitubaye inkuba baramanura crashinze ni manuka isanzwe reka twohereze izindi baragerageje noneho ngo barebe ko bari burwane na Israel ahubwo noneho n'usuku baritura mu Misiri atubose bari bamanitse amaboko abari batanyije intambara baremera bagati turarekeye nta n'ubwo tuzongera kubyina niyo mpamvu ubona ko ningi regane intambara ya Hamas na Israel buri Hamas nuzagire ngo ira ntambara ngo yabaye batabizi nubundi bari babizi bagize ngo batange isomo ababyishye bari burayire ya ntambara ya Hamas n'abarabu babashora Hamas sabarabu subundi bara rero reka wenda tute tugaruka hano kuri M23 nuko rero abantu bashaka ko ikora aka kazi kandi koko nayo ntago iba yumva ibitekerezo by'abantu kandi yumva n'ibitekerezo by'abaturage ndetse ikanasesengura nayo ikanariza ikavuga ati koko ibi bintu birashoboka ko twabikora ibyo rero nibyo banashaka gukora mwabonye ko babitangiye mwabonye ko BM isaba rutwikira rutarahaguruka kuko ku munsi wejo bari kujya gukoresha muri za axe za Rwindi muri za axe za Kanyabayonga hano za Kibati bari no kureba ko za benzine zirimo neza ngo baze kurwohereza za Kanyabayonga kino cyari kubabangamira ndetse n'abasirikare bapfuye bagera muri batanu ndetse n'abakomeretse icumi bari kuzabatwara amasasi y'ubusa sibabakubise ibyo bita ngo kwicisha ngo gutera ibuye rimwe rikica inyoni ebyiri hano bahamije kuko barafite igishashu kimwe batsirikare batanu bari kwicishwa n'amasasi ngahe nka arenga atanu kuko hari igihe urashuga ariko neza asarangwe ntabwo zihusha ubwo ni atanu basevinze basevinga kiriya gitwaro baturikije nacyo basevinga urwo bombe cyari kuzagora kukirasa noneho cyari no kubamerera nabi basevinga n'aba ngaba bakomeretse bagiye kuba bitabwaho bazarangiza kwitabwaho ryari bano bagera mu icumi urumva ko ni imwe muri navuga ngo ekonomi cyo bita gutegura gutegura no uri mutegura ugamba n'uyu nguke M23 ahubwo abasizima abarundi batagenda ariko bano ubundi ntibatozwa buriya na Mossad koko wanze kumva ni ajya ngo bavuga ngo wanze kumva ntiyanze no kubona wa muntu ibi bintu hari umuntu wanyandikiye kare arambwa ati barababwiye ngo bace mu nzira y'ibiganiro baranga tiro kare noneho babasange ngo mababereke nibanga kumva nibazanga no kubona baraza babahondagure ko babahondagure reka tukubite cyo nakundiye M23 wa muri operasiyo nta musiviri wigeze ubigwa ndamaye ntabwo sivire ugeze unakomereka M23 ngira kuvuga ngo hejuru ifite strategi kandi ikindi bavuze ko bagomba kubohora iyi goma uko byagenda kose goma irabohoka barabitangaje ari za kiwaje sinayo babwiye abadukurikiye n'abantu yarabivuze uri abantu bagize ngo nayo kwiyemera cyangwa nayo iki bano bagabo utuntu twabo tuba turi ku murongo kandi mu byibuke ko nuri iyo bita Oscar Barinda yari yashushe nubabwira ati gomira turi bonjour goma dushobora kuza kuhakora kandi ashobora kuba isibaniro
ry'imirwano cyase isibano y'inama banga kuvuga aho se amagambo kuyi Oscar barinda bumva ntarwo yaherukaga gushyiraho tweet reka ntago yaherukaga ibi bintu none se kwe kiba ntarwo washyira muri logic ariko se jitu wawo nge ndashaka gushaka jitu umutase aba jitu baba abajyanama mbega mbe nimba batekereje hari ngo tugiye kwataka bahita bajya kwataka batazi ngo se uwo tugiye kwataka hagaze gute bimeze bite niyo mpamvu basana bacucuma reka dukubitire kuri iyi nkuru rero yuyu hano mu mujyaguma rwose uwitwa General Major Jacopo ukuri ingabo za SAMIDRC yakiriye intumwa za FDL mu ibanga rikomeye cyane aya ni amakuru turi gukesha imboni zacu ziko butaka bwa Kongo ariko nazo tujye tuzitera yambo mwabantu turabasuje cyane rwose abashuti bacu rwose mu minsi ariko abantu batera comment abantu batera comment kwe tumutadusubiza ni imboni zacu ziko butaka siramboni zacu muzi bari ba edi bamupenda mupenda none no kumubona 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 ku murongo wa telefone arahantu habi kwerereza ama video atwandikira kuri WhatsApp naye gani yaduhaye tinga ubwo rero mupenda ari muri situation cyangwa se ari muri location iri very dangerous cyangwa se yayindi handi bagufata urana wameze nka manero generali ngo cyasamitarasi bakita nguki bamwita muntu wa BCD ya muntu wa BCD ya kopu uyu mugabo rero uhagara no muri zingabo za Sadec yaje kuba ahura n'itsinda cyangwa se yahuye n'itsinda y'abaserikare ba FDRL bumvikana kunoza imikorane mu bikorwa bya gisirikare ariko se ingabo z'ibihugu Like FDRL square bonye wenda FDRL se tuyivaho turavuga ati FDRL ifite ibibazo benda nibindi irashaka gunga abanya wenda umutekano urwanda ariko se naba ngaba bano bano muri Sadec barashaka iki abariga bajya bafata na FDRL bacumugane ngo ngo ahihene mbi iziritse ntago zirika yawe nziza kandi ngikiraye kiboze nguyo kigiye mu bindi kirabyangirira none se gute baje kwaza gufatanya na Kongo none ikorana na FDRL ukanga gukorana n'abambari bayo bahafa ntago byakoro ari wowe wahoze ubimbwira ko bari no muri bamwe babarinda umukuru w'igihugu none ni gute utakorana n'umuntu umukuru w'igihugu yizeye kandi ari uje gufasha biragoye mwabantu mwe biragoye nabo rwose ntabwo nizera ko uraro rukundo bwo gukorana n'aba bagabo ahubwo buriya muri bwa buryo bwo kuri kwirinda bo bwabo kujya ku rugamba ngo babantu za matekwa zabo zafashwe ntibazice ko barababwiye ati turumvikana ibintu n'ibibiri niba twataka tuzabica ni mureke kutwataka muduseziranye ko mwebwe mumwikuyemo mu batwataka ngo rero bahindukiye ngo bajye kumvikana na FDRL igibataka mu izina ryayo mu buryo ntibigaragare ko ari Sadec yatatse mu Fdrl yego naho yibeshye ikajya kwatakayo bari abafashwe rwose barashaka kujya bayikoresha bakayereza amafaranga nabonye nije tujye kwabwira kuri ibi ngibi rero twatake tunababwira cyase twatangiye tubabwira ko tugiye kubigarukaho reka rero nkomeze babwira ati amakuru ari kutugeraho cyangwa se amakuru ya dukesha imboni zacu ziri ku butaka bwa Kongo yahawe n'umwe mu bakozi ba Hotel Serena iri hariya igoma utashatse ko amazina ye atangazwa avuga ko komanda mukuru w'ingabo za Sadec zahawe izina rya SAMIDRC cyangwa se zahawe iri zina already yakiriye intumwa za FDRL muri Serena Hotel iherereye mu mujyi wa Goma mutajyana niyo mu Rwanda izi ntumwa za FDRL zikaba zaje zerekejwe n'abakozi b'urwego rw'iperereza Demai Ep ariko si ibintu urwego rw'iperereza ibaza ariko ibi bintu byahinduye isura byagiye ku rwego abundi ahangaha hazapfa umuntu w'inyeshyamba ni gute aherekezwa n'uruyi nk'aho wenda basi ari we wakabaye akugendera inyuma atanafungura udushumi ubundi akaba yari imbwashya none ni wowe uri kumuha respect umutinyi umwereka ko umutinyi ejo bwo muramutse ejo muramutse mwirukanye wenda tuvuge mu 2023 nubwo bidashoboka wa wundi wahaye respect agashaka kwizamura ijosi ukabyanga n'ubundi urumva mwasubira mu yindi ntambara yo guhangana nawe imitwe y'inyeshyamba yose izabona ko nayo igomba kuzamura ijwi kugira ngo nayo yubahwe niyo mpamvu iyi ntambara kwifatanya aba ibihugu bikomeye bitemera ko bakifatanya na Kongo kuko rukana umutwe umwe n'undi ubone ko bishoboka muwamuhaye agaciro cyangwa muwamuhaye ijambo uruvugira indi mitwe niyo mpamvu rero gukorana na FDRL nibo bizanateza n'ikibazo kurusha nuko bari gushaka kugiteza u Rwanda yego kuko bari kuvuga ati turisha u Rwanda tubarisha umutima tubereke ko turi gukorana n'abanzi babo ariko ni mwebwe biri kugora ejo bundi ni mu baturage bazamari aba baturage byirirwa byica sababo aka sinzi umugani bajya bacango niba ngororanga iki ngo kikakumaraho ariko
sinzo umugani bavuga w'impyisi hari umugani w'impyisi yagati ngo ngo hari umuntu wari uyoroye nuko bajya urawuzi neza ntago mwiboka ra ngo hari umuntu wari uyoroye yarawuroye none aravuga ati umuntu umwe araza amubwiye ati ngo abantu bashaka kujya amubwiye ati ngo ariko ngo nubwo yoroye impyisi zakurya Nyara mara kumuhirika igihugu cy'abakigira maraso gusa. None si ibyose bari kubarimbura. Ubwicanye bumeze gutya saba ngaba bari kubibaka. Igihugu kigiye kuba Sodoma na Gomora. Imana ihari irebera Imana ibirimo Imana ibiri kubireba byose. Bizaritura. Imana n'umuriro w'amazugo. Abanyekongo bahungiye mu bice bitandukanye iyo bumva inkuru nk'izi barababara pe. Nabwo tuba turi kubishima hejuru ahubwo tuba twifuza ko namwe mwabyumva mukazamura ijwi ryanyu mukataka bura butegetse mukabuko. Nuko koko rero ibintu bimeze umwe mu basirikare bo ku rwego rwa ofisiye bagane n'ubundi numwe mu mboni zacu cyangwa se uri ya mupinda bagane n'uwitwa yavuze ko bakorera urwego rwa operasiyo sokora kabiri urumva ahamya ko iyi delegation cyangwa se inama yabaye yarimo General de Brigade Gakwerere sibo Stani ukuri ubutwererane mu bya isirikare muri mu mutwa Fdrl foka urumva Lieutenant Colonel rurakabije Jerome urumva ukuri mutwe udasanzwe wa CRAP cyangwa se the Commander for Research and Action in Denfum mu magana mbarambuye ndetse na major bizabishaka cyangwa se ko wabisoma kose umukozi w'urwego rw'ubutasi bwa Fdrl bita G2 ariko se mwabantu mwe ibi bintu muri kona bikwiye Kongo bajye muri comment abantu batubwire Kongo wagira ngo ni nkaka yobowe na gatsiko kamabandi. Namagurose ubundi siko bimeze. Ni gute? Operasiyo cyabitamare kwizimurimbure. Umuyobozi w'igihugu. Yicaraga akumva agaho mwanyeshyamba zidafite n'agaciro zidafite zidafite n'uduce tuziyoboye tungana n'utwa M23 base ngo zirakaze. Zidafite n'ijambo n'ukungu kumuzajya mu ijambo nabandi n'indi mitwe ikavuka. FDR mbere hari ifite uduce tunini ariko M23 ubu ngubu hafi ya twose iratwigarura. Iradufite za rwindi yabakuyemo za kirumbo yabakosha. Cyako si kigaragara cyo. Rumanga wa Fardc. Ikigaragara cyo. Ariko zirumanga. M23 rwose ni karagace ko muri rubanga buze ukuntu kangana. Bura kiya gisikare cya rumanga. Ni kinini ni kiri ku rwego rwejo arimo amazu. Mama etage reka ama etage yo kuvuga nubwo tuvuga gutya nubu ngo imeze nk'iyoboye igihugu ugiye kureba ibice byose ifite ibihuje hamwe cyaba biri hafi kuruta mu Rwanda cyaba biruta mu Rwanda kuko ifite abaguverineri bayoboye bimwe mu bice yafashe ifite iragenda igashyiraho ubuyobozi ntabwo ivuga ngo turagufashe gusa birarangiye ishyiraho abayobozi bagajya bakora inama imiganda murayibona n'ubundi bimeze nk'abayobozi b'igihugu urabibona iyo bananga bimanukiye mu nama cyangwa amagiye gusura amasoko amwe namwe mu bice bayoboye ikintu babakira abaturage barakunda cyane reka rero tubabwire karanga mu gace ka Muhongozi muri access za Kanyabayonga tubabwire uko imirwano yaje kuba igenda kare twaje kuba tubigaruka tubabwira ati imirupuko yari imirupuko cyangwa se amasasi yavuzaga ubuhuha ku kibuga cy'imirwano umutwe turabaje kuba utanga isomo tunababwira ko rwose intwaro zafashwe kuri uyu munsi anone ari nyinshi cyane kugira ngo nazirondore biranagoye nabonye ko uyu munsi yafashwe intwaro zigera mu ijana hano za Kanyabayonga ubwo ndavuga hano muri axe ya Kanyabayonga ndababwira hano muri Muhongozi nkababwira hano muri aka gace ka hafi kuri tusozwe kuri Kibirizi ahangana naho habere ikintu kitwa imirupuko ikomeye cyane aho iriwe hasakiranyije umutwe vetan ndetse na Fardc n'abambari bayo baje kuba bakubitirwa ingabo za rundi bakubitiwe wazarendo bakubiswe FDL bakubiswe haza gufatirwamo mateka rero zigera muri zingahe muri eshatu haza ku rwanda rwa Blackwater afatwa abagera muri batanu bo kuri FDL ndetse abandi
abandi bagera mu 15 bo kuri Wazarendo bongera kumanika intwaro mu buryo budasanzwe aho ngaba bateranije bose ndumva ari benshi cyane ndumva ari benshi urumva FDR rero nayo ndetse na FA na Wazarendo naba FAZ bose bakomeje gutakaza ku rundi ruhande rero abatakaje ni benshi cyane ariko imibare yo ndabona ikigoranye cyane imibare baracyari gukora ibintu byibarura cyangwa se ikuruwa ruje iracyari iratunda ibintu by'imirambo rwose n'imishye cyane hano muri za akizakanyabayonga ndetse cyari cyane hano za muhongozi ndetse nanga kudusoze two kuri kibirizi imirambo yo ni myinshi cyane baracyari gutunda abapfuye ku ruhande rw'ingabo za Blackwater ndabona ari umwe nganone ku ruhande rwa Bazirendo ngabona ni 10 urumva ndetse harimo nabafashwe nabaze kubabwira akorano rwa FDL baragera muri 5 eh ni benshi cyane ku ruhande rw'ingabo z'u Burundi uyu munsi urumva bageze muri 15 bageze muri 15 kuko ima aya naga 15 ayimana narimbivanze narimvuze babandi mbona yimvuze bafashwe bawazirendo ahubwo abarundi babaye 10 kuko bapfwe babari bataro mu cyo yagoma ndetse nanga batanu bapfiranga muri ibi bice bya kanyabayonga ndetse nanga za muhongozi umva gaba bahita bagera mu 10 ndetse bakomeretse bagera muri 15 kuko bakomeretse hari ku rugamba bari batanu ndetse nabakomeretse hano muri iki gitaro cyatereye igoma bagera bari 10 ubwo ba 15 urumva ni beshi cyane tujye tumanuka no kuri zingabo za Blackout hapfuye umwe ndetse hakomereka babiri ubwo ngubwo rero kuri Wagner group naho ndabona hakomeretse umwe ntago byari bisanzwe kuba byabimaze iminsi bitavugwa cyangwa se bitaba ndetse no ku ngabo za Wazarendo nuko rwose batakaje ku rwego rwo hejuru intwaro zafashwe harimo intwaro za muri bwoko bwa SMG byo babifata buri munsi byo hari igihe tuzaturigaruka kuko nuko ati ni imirundo hari ni umurundo ingabo areka tubivuge muri rusange ni intwaro zinshi M23 nayo ahari kazaginagurishaho da cyo tubona bimaze kuba kangari byabakangari umunsi kongera tumiza bikaruhukira mu maboko ya 23 bakomeze babagurire n'ibindi byinshi bakomeze bazane nuko koko rero ibintu bimeze cyangwa se twabwira ubwo ngo hafashwe intwaro zigera mu ijana tubivuze ni intwaro noya ndetse n'inini za zirimo ariko na BM yafashwemo nibyo twabwira ariko ni intwaro n'ibitwaro uyu munsi ubwo nubwo itafashwe hari yarashwe yari yarashwe ubwo ngo nubwo itafashwe ariko barashwe mu gana bakibomoye hari abagishize hasi rwose neza sarambwe abakunzi bavuga ati inkuru nziza cyane ubwo nadukurikira abakunzi mu invitation z'ubukwe bajye bakunda gusoresha bavuga ngo kuza kwanyu ni inkunga ikomeye reka mvuge ngo kugura imbunda kwa Kongo ni inkunga ikomeye kuri M23 urayisunze bitwa Fardc somusunze kuguri kwa intwaro kwabo ni inkunga ikomeye kuri M23 ore mu vetura nokongo rero ibintu bimeze urumva ko rero byari nabi cyangwa se byari byifashe nabi ukiwe kimirwa ni tubivuga gutyo bya haripoka hari turanye uyu mugabo urana ko yatanze somo iki kigabo muri kuranga ku mafoto cya Jacob igikabyo cyaje ngo iminsi mibi akanora ni sura bayikanje turaba twabambuye uduce twose barimo ibyo twakoze 13 karongo turakora ngo operation y'icyumweru ngaho dore operation y'icyumweru ndumva barayibonye icyumweru se babara nk'Imana nakari yonja numva ngo umunsi umwe ngo ni imyaka 1000 ndiko bagiye kujya babara dore ba buriyabo ngo buriya ngo bazajya babura umunsi umwe hashize ukwezi bamaze iminsi ngago ngo muri Kongo ni hita bamaze iminsi 3 uyu ni wa kane bari bagiye kuzuza umugabo nawe bizarangira hari bamuhinduye cyangwa bamwirukana dore misiyo rero yahereje ya misiyo twayivuzeho yabahari ariko amafaranga yo ntago nibuze kuyamenshoninga kuko nabonye ko ngataremezwa nago yambwiye ko uwo ngo yakuyeho nago yabyemeje neza ati babihera intwaro nibyo shaka bazizanire mu gihe uyo general Omega bahereje operation no bahereje no mundi misiyo uyu mugabo Jacob cyangwa se uyu hagare Samidiarasi ubutumwa bajemo hariya muri Congo ngo yamuhereje misiyo y'amafaranga menshi cyane ariko ntabwo yavuze umubare kuko yavuze ati iyi misiyo ihagaze amafaranga menshi cyane ariko ngo ni ukujya kubohoza ni ukujya kubohoza ni ugutinya cyane none se ni gute ingabo z'ibihugu byihurije hamwe ingabo harya ni ibihugu wenda tubarereka ari ni bitatu ibyo muri Sadec ni gute munanirwa misiyo mwajeho mugafata umutwe w'inyeshyamba w'abantu bangana akaba ari wo mujya gutuma biragoye ni ugusebya uyu Sadec reka basigaye bataje hano masaha tugiye
amasage yagiye byinshi byari bigera byo kuvuga cyangwa byo gutangaza ariko twabwira nuko muri axe za rwindi hongeye kwimurwa abandi basirikare bagera muri 50 bafashwe Matekwa harimo aba Blackwater nabonye bari na benshi nabo bagera mu 10 nabazuko nabo nago bari kubakanga nago bari kubakanga bagera mu 10 ba Blackwater bafashwe barimo barimurwa bajyana ariko bajya mucimbe bataraja bafashwe cyagiye barasaga bya bisasu byinshi cyane tuka bakuba mu gitondo basheringa bakagira amasaha ya satsa yose bagira gusheringa bakarasa amasaha 5 bakajya nyamaho nae eh hari muri rwindi ubundi hari muri rwindi niho bafatwa benshi kuko turi kuvuga kuri aba bo muri rwindi bagera muri 50 bari kwimurwa bajyana ibunagana n'uyu mugora rero niho bari kuvanwa kandi ubibuke ko kuvana urwindi ugibunagana harimo intera nini urugendo rero harimo urugendo ariko bari buze kwa babageza n'ubundi ubwo nabari kwimurwa bizere ko noneho bari safe ahantu bari nta nuwapfa guhirahira ibyo bintu byo eh ibyo bintu byo kuvuga ati kuvugisha ngo ntabo bafashwe ngo ntago bafashwe none se nimba badafatwa uyu mugaba arumvikana ibiki na Fdrl nibyo tuzagaruka nibyo tuzuze kugaruka mu kiganiro kiri imbere reka tubashimira bari badukurikiye cyane kandi nawe ngushimira bwana Krovisi reka nange ngushimire cyane bwana Razo.